niyafungiwe hano nyirayo nabayifunze imbwa ntifungwa ahubwo hagafunzwe nyirayo kugira ngo nuwo yariye yivuze turasaba kugira ngo izimbwa n'aba bana bacu bo kujya bagendana n'imbwa imbwa none si kwa yatuririye abana ikabamara ikarya na bankera gutabara ikabarya urabona ngaho yegera urebe ko nawe itakurya imbwa ziraducakaje cyane bya hatari aba ni bamwe mu baturage batari bake twasanze kuri uyu mudugudu wa Rwesero mu kagari ka Karuruma aho mu murenge wa Gatsata aho bari bashungereye imbwa yari yamaze gutabwa muri yombi ifungiwe kuri ibi biro by'uyu mudugudu impamvu zitabwa muri yombi ry'iyi mbwa ngo nukubera yuko iri muzike kwa kuzengereza abaturage ngo dore ko hari n'abaturage bagera muri babiri bamaze kuribwa n'iyi mbwa aba baturage nicyo gituma bashyira amajwi yabo ejuru basaba ko izi mbwa zakabaye zicwa ngo cyangwa se benezo bakaba babiryozwa iki kibazo cy'umutekano cy'izi mbwa rero hari abana bajya kuzihiga bakazizana hano bakirirwa birukangana nazo ariko ukuntu yageza ngaha babahamagaye abo bana baba aribo bayizana hano kugira ngo babashe kuyizirika hariya abo bana rero babarekuye bagiye mu ngo zabo kuko ba nyina barahari bagiye kubakurikirana gusa icyo mwadukorera ubuvugizi bw'umutekano kuko imbwa ziratuzengereje cyane bimeze nabi ubwo icyo mwadufasha rero izi mbwa zifite umutekano mukeya inyera gutabara zabariye nibagera birakomeye cyane mushatse mwadukorera ubuvugizi rwose yari abantu batatu umwe bamujyanye kibagabaga ku bitaro ba mu 2015 kugira ngo bamutere urukingo ubwo undi nawe nago turamenya abandi ko gahunda zabo zagenze turifuza ko ubuyobozi bushobora kudufasha umutekano byibura bagakurikirana aba bana bagendana izi mbwa nimba barananiye n'ababyeyi bakabajyana kubagorora izi mbwa se zimaze igihe kingana iki muri aka gatara zimaze igihe kinini n'abana baririrwa babungana nazo abo bana ni abana bageze nko muri 10 na bangahe iyi mbwa yafungiwe ku mudugudu ubifungiye ku mudugudu nubireba nawe se irebere nawe urambaza ibyo ureba umwanzuro kuri uyu mbwa ubu dutegereje ubuyobozi icyo buri buze gukora kuruhande rwanyu mwumva zakorerwa iki izi mbwa izi mbwa turifuza ko bareba ikintu bazikorera kuko no mu minsi ishize zigeze gutera hano umutekano hari ukuntu bashyize baje barazitwara zirashira none zongeye zaduteye rwose ni ukudukorera ubuvugizi buhambaye n'ibibazo ba nyiri mbwa ntabwo bemera ko imbwa baziyemeza kuko ari zabo iyo zimaze gukora amakosa barabyanga ako ikigaragara ni uko batanazibaruza ngo bajye kwa veterineri izo mbwa nubwo yakurya wenda ukivuza mu bisanzwe ariko kujya ntabwo ari ukorora imbwa barazikirira gukirira imbwa ukayishyira mu rugo ntibuyishaka we nyirayo ikingirane mu rugo rwawe ariko ureke kuyiteza n'abantu muri make nicyo navuga nk'iyi ngiyi yafungiwe ku mudugudu wa Rwesero nk'iyi yafungiwe hano nyirayo n'abayifunze imbwa ntifungwa ahubwo hagafunzwe nyirayo kugira ngo n'uwo yariye yivuze nyirayo arazwi se arazwi nuko bamuhisha n'imbwa yewe kuko simbarura imbwa kuko imbwa zibarurwe n'uwayifunze impamvu yayifungiye uwayifunze n'abashinzwe umutekano niba yanabariye aho wizana bamara nuko barimo baguhisha bakanahisha n'abanyarwanda hano icyatuma iyi mbwa batayica bazimare ntitukongere kumara kubona n'imbwa hano abana baha ngaha bafite nka ba nyina baha ngaha aho ishuri ryaretse
kwa mama korode kwande hose umva ni benshi baba bafite imbwa bavana mu bipangu sinzi aho bazivana mbese muri make bakazana ariko iyi ngiyo rwose sinjye kubivuga intango nzi aho bayivanye noneho aho bavuze ngo bayivanye ngo niba ari gasanze se numva hari undi wa kwa karambizi we yaratorotse asanga nyine igasanze iyo ngiyo none si kwa yatuririye abana ikabamara ikarya na bankera gutabara ikabarya wowe urabana ngaho yegera urebe ko nawe itakuriye murasaba iki turasaba kugira ngo izi mbwa n'aba bana bacu bo kujya bagendana n'imbwa bamenye kwiga amashuri bajye mu mashuri wabuze ishuri yicare mu rugo ba nyina bamuhahire tubahahire nk'uko Imana yabaduhaye ariko imbwa rwose ntabwo nzishaka ni imbwa kugira ngo igushinge imikaka hano nk'ubu nkange nkubise mukaka mu kaguru ubu se nabaho ubona nta mbaraga mba nifitiye ku mudugudu iyi mbwa yaje mu gitondo njyana navuye mu rugo nyisanga hano mu gitondo ubwo nyine inkera gutabara nazo zirahari ziribuze niba zirashobora kuyivanirayo nabo yaziri zabariye zabaciriye amapantaro zagize gute umwana zarihari yariye hariya ubwo nyine kuri uyu aha ni ku mudugudu bari buze kuyivaniraho na hariya ku murenge nibo bari buze kuyivanira hano kuba turiho ni impuhwe z'Imana urabyumva imbwa ziraducakaje cyane bya hatari ako nyine urabona nshobora kumanuka hano hepfo nkahura n'imbwa mu gitondo cya kare ariko simenya ahantu igiye ngakomeza izanjye agona kuko njye mba nkorera mu ngendo nyinshi cyane ariko nyine imbwa nayo iba ifite defo ishobora kugufata yagufata nk'ukuguru ikakurya buri kimwe cyose ariko umuntu uba uzitunze nawe yaza akavuga ati rwose njye mfite imbwa ariko ntabwo ziba zibanye n'abantu neza izo mbwa bazaba bazifata byibuze bakazishyira nko mu nzu bakazifunga byaba ari neza zikagira abaturage bakaba ahantu hatekanye mbega muri make urukumva ako gusa nta n'ikibazo kirimo zafashwe inzego z'ibanze ubuyobozi bagira uko babigenza imbwa ni ukuzifata bakazishyira mu kika kimwe imbwa bakazishyira nko mu nzu ntizisohoke zikaguma mu nzu ubundi mu by'ukuri imbwa zigira umutekano ku bazorora ariko niba umuntu atabashije kugira uburyo ajera imbwa ze ngo zitunge azishyira aho zigomba kororerwa ziturirwa mu gihe cyangombwa izo zibungabunga zikwiye kwicwa ubu si kuri ikakushyiramo ubumuga ikaba yanakwica iyi mbwa ifitiye abandi bantu baturage akahe kamaro imbwa zikwiye kororwa n'abazifitiye ububasha ubushobozi zikororwa zikajya mu aho zirara ku manywa ufite igipanga akayorora ariko imbwa zizunguruka mu gasozi nko mu makaritsiye y'iwacu ntuye nanjye haruguru muri hano haruguru ariko usanga imbwa zihora zizunguruka ugasanga ku mugoroba utambutse uri wenyine nijoro zanakurya rwose izo mbwa rero rwose turasaba yuko ubuyobozi bushinzwe kugenzura umutekano w'abantu izo mbwa zikwiye kwicwa ba nyirazo nibo badashoboye kuzorora ngo bazishyire mu mwanya wazo aho zororerwa bazice leta izice nicyo turi gusaba ubuyobozi kuko ziraduteza umutekano muke niba umwana umusize ugasanga imbwa iramuriye biba ari ikibazo urumva rwose icyo ngiye nasaba nta byinshi mvuga ariko icyo mvuga icyo nsaba ni uko ubuyobozi bukwiye imbwa zizunguruka ku gasozi bakazica
bagasaba uyoroye wese akayororera mu mwanya wayo igomba kororerwa isohotse ikabizi kugomba gupfa aho kugira ngo yange irya abantu cyangwa ibatera ubumuga ni icyo ngicyo nabivuga yageze ku mudugudu gute gyewe nane nyibonye gutya nange ntago mbizi nje nsanga yageze ku hano iri hano iziritse hano bavuga ko yari abantu ariko ibyo byose buhara ababizi wenda babisobanura ariko mu byukuri cyo cyo gena sha kuvuga nuko no no mu muyindi mwanya wose usanga ziri mu kuzunguruka zizunguruka kumugoroba nkoma saa 3 saa 4 utambutsuri wenyine zishobora kukurya nawe ubwawe niyo wazitera amabuye hari igihe ziza zikagusatira zishaka kukurya ubwo rero nicyo mvuga none nuko zikwiye kwicwa izidafite banyirazo ngo bazishyire mu mwanya wazo do dore ngo iziri ari zindi si donc iziriya iri ifite nyirayo sibwo ni bira nibyo bikwiye kwicwa rwose bakabireba bakagira nicyo ngiye nabivugagaho cyuko udashoboye kuyorora kwiye kwicwa ndumva hano muri gatatu ikibazo kimwe kimaze gikingana ni kinini rwose ni kinini n'imiganda rusange bahoraga bagitangaza kera mbere ya corona itaraba bahoraga babitangaza bavuga bati abantu bafite imbwa ndetse bakabavuga ngo bazandikishe bajya kuzikingiza ariko bavuga yuko umuntu wese ufite imbwa atabasha kuzirika zigomba kwicwa ariko ibyo bintu kubishyira mu bikorwa bikaba ikibazo ubuyobozi bona bwa bikora iki nimba babivuga ntihagira igikorwa impamvu byo babivuga ntihagira igikorwa nari biterwa n'iki ngo twabara ko ari ingufu nke cyangwa ari ubushake bukeye babishyiramo kuko babishyizemo ubushake ntago ari ikibazo gikwiye kunanirana babishyizemo ubushake baza bakazica bakazikuraho nangwa se nyirazo bakareba nyiri ufite imbwa idafite aho igomba kuba uwo nguwo bakamubwira ati yivana bari wiyivaniraho yijyana cyangwa se ahanwe n'amategeko usibye kuba abaturage bavuga ko izi mbwa zizanwa n'abana ngo bajya kwirwa bazihiga zimwe bakazikura zanduba no mu bindi bice bitandukanye iyi mbwa yari ifungiye kuri ibi biro by'uyu mudugudu hari umwana w'imyaka 8 ngo ari nawe izi ari nawe wayifashe abasha kuyikiza abaturage yaryaga uyu mwana nawe ubwe arabishimangira papi ntabwo ari njye wayizanye iriya yazanywe nande na dani undi muntu wayizanye yitwa nuwo hari hakurya yayizanye ayihanuza dani nanjye naje barayincumuriza igiye kunganurira igiti maze ubundi mbandamanutse ndigendera njye kubona mbona basumani bayizanye mu rugo bayikingirana muri wese y'abandi nibwo yafashe umugabo w'abandi nk'ikirenge none se wowe ntabwo ikurya ngo ni wowe ntibasha gukurya ikoresha igihe banga ntaryo uriya mbwa wagenda ukayegera ukayikora mu kanwa ngo ni wowe wayifashe uyifungira ku mudugudu tubwire mvuga n'ijwi kugira ngo tubyumve ntabwo gutyo tuba tubyumva yego tubwire ukuntu wayifashe ukayiza ukayifungira ku mudugudu naje mpita nyambika uriya mugozi wowe ntiyakurya ngo bigende ute kugira ngo itakurya nagiye mpita nyifata ndayizirika izakongera ukayegera cyangwa ufite ubwoba nayegera ikuriye nta kintu yangira kubera iki ntacyo yakugira muve mu nzira kandi hano turebe muve mu nzira ayikore no mu kanwa nuko wowe ntabwo ushobora kukurya none se ko wumva zirimo guteza umutekano muke mu baturage izi mbwa ushobora kuzongera ukazisubiza izanjye ntabwo ziryana wowe ufite zingahe nari mfite eshatu nazo narazirukanye izi mbwa se uzikura he narazitoye ari dutoya uragenda uzitoragura ari dutoya ucuruza imbwa ntabwo ari njye uzicuruza ni mose mose wahe hari haruguru wese ajya kuzicuruza zikuye afite imbwa yiwira y'ikigore ushobora kubafatira ku gihe ubu se uriga wiga mwaka angahe mwa gatatu uritegura gukora iki kugira ngo iyi mbwa yazengereje abaturage ibe yabasha kuvanwa mu mudugudu uritegura kuba wakora iki ngiyi mbwa ibe yavanwa mu mudugudu ni ukuyica mujye amacura na stazi ashinzwe umutekano muri uyu mudugudu
nawe avuga ko bahangayikijwe cyane n'ikibazo cy'umutekano mu cyuterwa n'izimbwa ariyo mpamvu asaba ko hakagombye gukorwa ubuvugizi hagashaka umuti wimbitse w'iki kibazo cy'izimbwa zijujubije abaturage. Ikibazo cy'imbwa rero maze igihe kirashaje cyarakuze kirenga n'urugero ariko kigaterwa n'agatsiko k'abana batarenze bane cyangwa batanu tukihaniza ababyeyi babo ntibagire icyo babikoraho. Umugoro w'ejo niho cyahinduye isura zirya abantu ku buryo butari busanzwe. Ubwo rero nk'abo banyamakuru niba tukibagaragarije niba ari ubufatanye mwadukorera cyangwa ubuvugizi izi mbwa zikicwa cyangwa zikavura mu mudugudu ariko hagati aho aba bana bakavuza bo zariye kandi bagacika kuri uwo muco. Aba bana bafite ubushobozi bwo kuhagera cyangwa mwaganira n'ababyeyi babo? Twaganira n'ababyeyi babo kuko aba nta bushobozi babona bwo kuvuza abo bantu. Nk'abantu bamaze kuribwa n'izi mbwa ni bangahe? Iyi ngiyi iyo yageze ku mudugudu abaturage bavuga ati iyifungiwe ku mudugudu yahageze bo nimugoroba twamenye babiri niba aranduye yongeremo ntabwo ndabamenya. Twamenye babiri ku mugoroba nari nagiye mu kazi bwo kigaruka. Iyi mbwa noneho yageze hano? Iyi mbwa hari umwana wari wayizanye wirirwanimwe nayo nimugoroba isi yagiye kumufata nayo iramurya irya se uwo mwana amanukana nayo mu gishanga tubwira abanyerondo bahiga uwo mwana n'iyo mbwa bafate nijoro ngira ngo iyi mbwa niho yaje wayizirikira hariya. Ubona abanyerondo hari abo yariwe n'iyi mbwa? Ntabwo namenye kuko mbona baba bambaye raporo mu gitondo. Nta munyerondo imbwa yariye. Kuri ubu hakurikiyeho iki mu gihe hakirimo gushaka ubwo buryo abo bavuzwa izi mbwa zo abo bana kugira ngo batakomeza kuzana izo mbwa naho umukeka baba bazikura baba babaganirije bakaba babwiye aho izo mbwa bazikomora? Bo ntabwo batubwiye ariko ikiri bukorwe ni uganiriza ababyeyi babo uwo tuzasangana imbwa mu gipangu kuko n'ubundi aba bana nubwo bazirana nazo ariko amakuru yamenyekanye ko zirara mu bipangu iwabo kandi ababyeyi babo bakabihakana ko zitaba. Ubu ni ugushyiraho ibihano dukoresheje n'izindi mbaraga z'ubundi buyobozi budukuriye uzafatanwa imbwa mu gipangu cye ku buryo butemewe idakingiye nawe ukabihanirwa. Niki musaba abaturage bacu? Turasaba abaturage rero irwasera y'imbwa igitararangira abana bacaracara batari kubona ikipe yirukana nazo kwicungira izo mbwa zitazagira uwo zihohotera kuko zateza ikibazo twebwe abaturage n'ababyeyi babo bana muri rusange. Urumva ni ibintu mugomba kwirinda abaturage kugenda muhura n'imbwa. Uyu mugore avuga ko umugabo we yariwe n'imbwa ngo ariko yazishumurijwe n'aba bana birwa bazibungana ariyo mpamvu asaba ko ababyeyi baba bana bakabaye bakurikiranwa. Umugabo wanjye aratashye saa tatu z'ijoro avuye ku kazi ageze munsi y'urugo asanga abana bari gushumuriza iriya mbwa umumama hano waciye hejuru kuko umumama we yari yicaye abana bahita bavuga ngo fata barayimushumuriza kubera ari umugabo barwanye ariko yamuriye hano n'aha no ku rukaguru. Ubwo rero yaraye ikibagabaga twagiye hari abahita baduha taransiferi na n'ubu ntabwo aragaruka. Icyifuzo cyanyu ni iki? Ni uko abo bana bari bafite imbwa ba nyirayo bamuvuza umugabo wanjye kubera ko ari kwivuza ku giti cye. Aba bana barazwi? Barazwi umwe ni uyu uri aha akandi bari bari kumwe ko ntago nkazi. Uriya mwana niwe shefu w'izi mbwa? Oya ejo baranirirwanye umumama wo hariya dutuye yagiye kwiyama iwabo w'uyu mwana kuko zari ziri imbere y'iwacu ari uyu mwana uzifite ari kumwe n'abandi bana nka babiri zari ebyiri yari iriya n'iyindi y'ikinombe. Usibye umwana wenyine nta wundi wakwegera zino mbwa? Nawe nta wundi muntu yegera. Azikura he? Aba bana sinzi amakuru bari gutanga ariko bashobora kuba ngo bari bayikuye igasanze ntago tuzi nyirayo. Izi mbwa ziba zizenguruka hano ku gasozi ariko kubera abana baba bakunda kwikinira usanga zigendana n'abana abana aribo bazikinisha ariko urebye nta hantu zigira ziva ntago zigira ba nyirazo ziba ziri ku gasozi gusa. Abana rero kubera ko kuzikinisha bazikunda zikabakurikira bakazizana ugasanga zageze mu makaritsiye ugasanga zirimo zirateza umutekano mukeya zirya abantu. Nicyo kibazo gihari urebye. Nk'iyifungiye hano ku mudugudu yazanywe nande bwo umwanzuro wayo ni ubuhe?
Iyi ngiyi ifungiye hano ku muri uyu mudugudu nayo niyo yari kumwe n'abo bana ba hano muri ikaritsiye. Hari akana kari kayifite karayizana kuko iranaka kemera nta kibazo. Abandi bantu ntabwo bakora irabirukankana ariko ako kana ko kabasha kukarayimenyereje. Noneho ariko muri uyu mugoroba washize hari abantu benshi. Kuko amakuru mfite ni uko abantu batatu yamaze kubangiza. Kuko hari n'umwana umwe nabonye rwose we. Aho yakomeretse yamaze kumurya. Izimbwa zigomba kuvanwaho. Izimbwa zidafite gahunda, izimbwa zidafite abazitaho. Urabona ko ari ikibazo gikomeye cyane. Zirateza umutekano muke hano muri karitsiye zigomba kuvaho. Urumva gukomereka kw'imbwa, imiterere y'imbwa ntawe uzi ngo zirakingiye cyangwa n'imbwa zimeze gute, no gupfa bishobora kuzamo. Nta urapfa ariko urumva yuko imbwa ntago yakurya ngo usigarire aho ngaho. Bizikirambere umunyamabanga nshingwabikorwa w'umusigire w'uyu murenge wa Gatsata avugana na BTN TV ku murongo wa telefone yashimangiye ko kino kibazo kizwi ngo dore n'umuti wo kugikemura. Ikijyanye n'ikibazo cy'imbwa turakizi no kandi turimo turagikoraho ntabwo twicaye ntabwo twicaye dufatanije n'inzego zibishinzwe turimo turagikoraho kandi mu by'ukuri kirabonerwa umuti bitarenze iminsi ibiri kuko tukirimo pe kirakemuka gute zirahigwa mu buryo kigiye gukemukaho muri iyo minsi ibiri ni gute hari uburyo bwashyizweho iyo imbwa zimaze kujya zimenaza abaturage gutyo hari uburyo bwashyizweho zishakishwa uri kumva zigafatwa zamara gufatwa zikagera aho zerekezwa ubwo ni nkaho zerekezwa izindi uretse izindi alo yego aho zerekezwa ni ukuvuga ubundi zirategwa iyo zitezwe rero zigafatwa n'umutego akenshi zirapfa nk'iyi ngiyi yamaze gufungirwa ku mudugudu yo harindiriwe iki iricwa hasigaje iyo ngiyo yamaze kugera ku mudugudu ntabwo tuvuga ngo irahita yicwa kuko nabwo ntabwo wafata imbwa yageze mu maboko y'abantu gutyo kandi iyo mbwa ifite nyirayo wanyuvuge ngo ugiye kuyica ahubwo ikintu turi bukore turahamagara nyirayo nyiri iyo mbwa hanyuma imbwa ye tumubwire uburyo bwo kuyigarida ayigaride mu rugo yere gusohoka mu rugo naho izo ngizo zo zigwa ku gasozi ni za mbwa z'ibihomora nyine ziba zidafite benezo iyi mbwa muzi nyirayo oya kugeza ubu ngubu ntabwo nari namenya nyirayo ariko turi kumushakisha kandi turamubona abaturage bamaze kuribwa n'izi mbwa barangana iki muri Gatsata mu by'ukuri hari raporo twahawe igaragaza ko harimo abaturage bagiye kwa muganga bageze kuri babiri ariko nta bandi bari barenga kuri abo ngabo ariko ntabwo zabariye ku buryo bukanganya cyane icyo turi gukora twebwe gusa ni ukuzishakisha kandi turaba twabonye umuti nk'iyo minsi nakubwiye icyo abaturage ntibari bwongere kukivuga ubwo twakoraga iyi nkuru umwe muri babiri bariwe n'iyi mbwa yari yamaze kuvanwa kwa muganga mu gihe uyu mugabo we ngo yari akirembeye mu bitaro bya Kibagabaga ngo dore ko no kubona ubwishyu ari ikibazo cy'ingutu BTN TV mu murenge wa Gatsata mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali ndindahiro Valence Papi.